Ngaha nawe reba ibintu bari gukora. Nanjye mfite ikibazo. Mugabanye kubogoza, mugabanye kubogoza. Ibi ntabwo ari bishya, iyi ni gahunda ya leta. Hanyuma sha mwebwe musenya inzu y'intore, ntimuyisenyeshe amanyundo. Inzu y'umuyobozi nk'uriya bayisenyesha tingatinga, kandi nayo nayizanye. Igihe utaragera kuri wa murongo ndakwihorera, ariko nuwugeraho ntabwo umenya icyagukora. Ese into ubwo uri mu biki, ko mbona ukomeje kuzamura Kalachnikov? Urabona ibi bihe ari ibihe byo Kurwana urugamba None se ibi bihe ni ibyo kurwana? Kurwana urugamba ntawe bikwiriye gutera impungenge. Ushatse rwose wayisubiza mu rwubati. Umwe yaragize atya, arabaza ngo: "Mu zihe nzira ya demokarasi se, iyi ntambara se, ngo mu buhe buryo?" Intore, reka kureba nabi, barafite. Mu buhe buryo? Ugeze ngo iki, barafe? Ngo mu buhe buryo? Bushobora kuba ari uburyo bwa tingatinga, uburyo ni bwinshi. Barafinda, intore, wabyumvise ibyo Barafinda avuga? Igihe utaragera kuri wa murongo ndakwihorera. Ngo mu buhe buryo, mu buhe buryo? Bushobora kuba ari uburyo bwa coronavirusi, uburyo ni bwinshi, barafinda. Ni mu nzira za demokarasi yihuse, buherekezwe n'umurindi w'Uwiteka atigeze abonaho kuva yavuka. Ugeze ngo iki, barafe? Iyamuremye iraje imukureho nk'uko yakuyeho Farawo, uko yakuyeho Sadamu Hussein, Mobutu Sese Seko n'abandi benshi. Intore, ni wowe Barafinda ari kubwira, ntabwo ari jyewe. Igihe utaragera kuri wa murongo ndakwihorera, ariko nuwugeraho ntabwo umenya icyagukubise. Erega intore, kuba dusenyera abaturage ngo batuye mu manegeka ntibivuga ko nawe utasenyerwa kubera ko uri umuyobozi. Ariko ahandi mu bindi bihugu umuyobozi ntacyo avuze, ni kimwe n'abandi baturage. Tingatinga ahubwo iraza igatingatinga ihereye ku bayobozi bose, nuko bagakuraho umwanda. Ubu se ko twasenyeye Barafinda, we si umuntu nk'abandi? Abwirwa benshi akumvwa beneyo, ni hahandi niho ruzingiye. Mbaye mbaburiye, ndi umuruda mukuru. Igihe utaragera kuri wa murongo ndakwihorera. Ariko intore na Barafinda, mugabanye guterana amagambo. Ntabwo ibi bihe turimo ari ibyo guterana amagambo. Hagiye kuba impfu zitunguranye mu bantu bakomeye cyane. Ariko Barafi, uzi ko ushobora kuba uri n'umuhanuzi, ayo magambo uri kuvuga? Bagiye gupfa mu buryo butunguranye, hanyuma abantu nibwo bazasubiza ubwenge ku gihe. Ubukungu begeranyije basahuye rubanda, nta n'umwana wabo uzabiryaho, nta n'umwuzukuru, kuko byuzuye umuvumo, bizaribwa na rubanda utanazi n'aho byakomotse. Ariko Barafinda, upfa ikindi intore? Zirashimusa Abanyarwanda kuva kera, zigashimuta abasirikare, zigashimuta abasiviliyani, zigashimuta abaganga, bagashimuta abacuruzi. Yego nyine ibyo byarabaye, ariko wibuke ko turi no mu gihe cyo kwibuka, udakomeza kuzura kaboze. Bagashimuta abize n'abatarize, bagashimuta abakirisitu. Kutavuga se abanigishijwe amashuka? Abapfuye baziritswe amaboko n'amaguru, abahonzwe bagahondwa bakarinda aho bapfa bagashiramo umwuka, batakambira batabemerera kubumva ngo babarekeraho kubahonda, abo nabo barahari. Ntabwo umenya icyagukubise. Utageze ku Ndakwica mbere y'uko ugera aho. Intore, reka kureba nabi Barafinda. Ese kuko intore, rekura Barafinda, ariko.